Mana isumba byose, turagushimiye ko ukomeza kubana natwe ukaba mu ruhande rwacu, turagushimiye, icyubahiro ni icyawe. Turakwinginze mwami kugira ngo uduhe umugisha kandi uhe umugisha abera bose, igihugu cyacu gishyireho uburinzi, isi yacu ihe amahoro, batarakizwa ubahe agakiza kandi kugirirwa neza nawe mwami kube kuri twebwe ibihe byose mu izina rya Yesu, amen. Uyu munsi nifuje ko tuganira cyane cyane ku bintu bimaze iminsi bitrendinga kuri iyi mihanda. Uyu mupasiteri muramuzi cyane, yitwa Pastor Mutesi. Uyu nawe ni umukozi w'Imana yitwa Sandrine, nawe muramuzi cyane, ni umuntu w'umunyamasengesho w'umuhanuzi. Bosco nawe muramuzi, ni umunyamakuru ufite ikinyamakuru cyitwa Bosco Empire. Aba bantu babiri rero bahora bahanganye buri gihe ku rwego rwo hejuru, ndetse ku buryo bihangayikishije. Muri za mesaje, Mutesi yohereza mesaje, Pastor Mutesi yohereza mesaje, Bosco akamwihorera, undi akomeza akamwohereza mesaje, ariko mu by'ukuri ukabona bidakwiriye. Ntabwo bikwiriye ko umuntu, abakozi b'Imana usanga ko twinjiriwe. Satani yaratwinjiriye ariko ntitwabimenya. Tuvuga ko tuzi Imana ariko ugasanga ibyo dukora bihakana imbaraga zabo. Niko Bibiliya ivuga. Bibiliya iravuga ngo bavuga ko bazi Imana ariko bagahakana imbaraga zayo cyangwa se kwera kwayo ibyo bakora. Imirimo rero yacu ikwiye kugaragaza ko tuzi Imana. Kuri izi mbuga, izi YouTube dukoreraho, nubwo tuba dushaka, wenda bamwe baba bashaka amafaranga, abandi bishakira za views, abandi bashaka kumenyekana, ariko buriya ikintu mu buzima ushobora gutakaza ntikigaruke, ni ikintu ngiye kubwira, ni icyizere. Biragoye ko umuntu kwizera ashobora kongera kukwizera igihe yagutakarije icyizere. Biragoye kandi none ikindi, iyo utakaje agakiza biragoye ko agakiza wakongera kukabona, biragoye. Agakiza ni ikintu kiza mu buzima rimwe kandi kikanagenda rimwe. Rero birakwiye ko abantu dukwiye kujya ducunga izamu ryacu, buri muntu wese agacunga izamu rye kugira ngo atanyerera akava mu byizerwa. Murabizi ko muri kuri iyi mihanda hari gutrendingaho ibintu bikomeye cyane by'uko Bosco avuga ngo Matrix ya Pastor Mutesi bayikuyemo, ariko wareba ugasanga ni akantu yakase mu byo Pastor yavuze. Rero nanjye hari ikintu nshaka kuvuga, sindavuga cyane kuri Pastor Mutesi ahubwo muri rusange ku bakozi b'Imana. Buriya ururimi ni ikintu kibi. Ururimi ni inyama ishobora kukwicisha. Uko byagenda kose iyo uyikoresheje nabi, ururimi ni inyama yagukiza kandi ikanakwicisha. Rero dukwiye gukoresha ururimi neza, inyama y'ururimi tukayikoresha neza, kuko nitutayikoresha neza akenshi usanga ko abantu bitwa ko bakijijwe, abantu bitwa ko ari abarokore, nibo rwose bazarimbuka kubera ururimi. Ubuhamya ni bwiza ariko nta muntu ukwiye gutanga ubuhamya ngo yimene inda. Nta muntu ukwiye gutanga ubuhamya butari bwubaka abantu, ko buriya mu bintu, hari umupasiteri umwe wigeze kutubwira ati ubuhamya utanga bushobora gufasha abantu 60%, abandi 40% bakagenda bakunnyega bavuga ati buriya yavugaga iki. Ushobora kuba uri gushima Imana ko Imana yakugaburiye, ariko hari ushonje urimo aho kandi wenda nta nabo ugaburira. Ni byiza ko rero rimwe na rimwe dukora kurenza uko tuvuga. Kora, bazavuga ibyo ukora aho kugira ngo wirwe uvuga ibyo ukora. Ahubwo wowe kora, ibikorwa burya bivuga kurusha amagambo, ko ibikorwa bivuga igihe kirekire. Dufite abapasiteri benshi bajya banyura kuri iyi mihanda ya YouTube ndetse ku masosho media atandukanye, ariko harimo abazi ubwenge, abafite ubwenge bw'Imana, ariko hari n'abandi badafite ubwenge bw'Imana. Wibaza ukavuga uti uyu muntu yarabatijwe bamuvanye mu mazi uwo munsi ahita aba pasiteri uwo munsi. Ni ibintu biba bibabaje. Nta muntu
ukwiye kujya mu mazi ngo bamujanduremo ahita aba pasiteri. Oya, pasiteri yakagombye kuba ari umuntu ukwiye kurerwa, akigishwa ijambo ry'Imana, akigishwa kirazira, akigishwa kandi akaba ari umuntu ufite n'uburere bw'ababyeyi. Ntago rero umuntu yakizwa uyu munsi kuvuga ngo umugize pasiteri ntago byashoboka. Ikindi, ubuzima umuntu abayemo, hari amakosa abantu bagiye bakora benshi, niyo mpamvu mwagiye mubona na leta ifunga insengero. Leta yagiye ifunga insengero kubera ko yagiye ibona abantu b'abapagane barusha ubwenge abantu biyitirira ko ari abakristo. Kuko usanga umuntu akira ari umupagane, ugasanga afasha abantu cyangwa se agafasha leta gufasha igihugu no kugiteza imbere. Ariko umuntu witwa ko ari umukristo, ugasanga ahubwo niwe ufasha igihugu kugira gute, kugisenya. Ugasanga aho kugira ngo afashe igihugu ahubwo ari gusenya igihugu. Rero biba bibabaje cyane, biba bibabaje ndetse cyane kuba abantu barimo umwuka w'Imana ariko ugasanga barusha ubwenge n'abantu badafite umwuka w'Imana. Undi abantu bafite umwuka w'Imana niyo waba utarizi ufite umwuka w'Imana, umwuka w'Imana guha ubwenge ku buryo wabasha kuyobora abantu batize n'abize kandi badafite umwuka w'Imana, badakijijwe. Niko bimeze. Umuntu ufite umwuka w'Imana aba afite n'ubwenge bw'Imana, ku buryo ubwo bwenge bw'Imana bubasha kuyobora byose, bugakontorora byose. Nabaha nk'urugero Daniyeli na bagenzi be bari bari mu mwuka w'Imana. Ntabwo Bibiliya ivuga ko bari barize amashuri menshi, ahubwo ivuga ko bari babatoranyije bakajya kwiga amashuri. Ariko kubera umwuka w'Imana wari ubarimo, baragiye bakajya basobanurira n'abanyabwenge ibyo batabasha gusobanura. Rero nuba pasiteri cyangwa se Imana ikaguha undi murimo, ukaba umuhanuzi, ukaba icyo ari cyo cyose waba uri cyo, uzajya ubwira Imana iguha ubwenge. Ubwenge nicyo kintu cya mbere. Iyo umuntu abuze ubwenge araseba. Iyo umuntu abuze ubwenge abantu bose barabibona. Ntabwo ukwiye kuba pasiteri utukwa n'abapagani, utukwa n'abantu b'imihanda. Oya, ahubwo wakagombye kuba pasiteri ushimwa n'abantu kandi ntibagutegere ku magambo wivugiye wowe ubwawe, ahubwo abantu bagahimba amagambo ariko ntibagutegere ku yo wavuze. Oya, buriya Imana iduha ubwenge bukomeye cyane kugira ngo ibyo dukora byose tujye tumenya ko abantu tuyobora benshi ari abanyabwenge, kandi bamwe ni abanyabwenge bafite ubwenge bw'isi, kandi ubwenge bw'isi nabwo barabukoresha bagasesengura ibyo tuvuga neza. Yamwumva ko uyu mugabo witwa Bosco Impaya avuga ibintu ariko abifitiye ibimenyetso, asobanura ibintu ariko abifitiye ibimenyetso ku buryo utapfa kumutsinda. Ntabwo wamutsinda. Rero buriya iyo umuntu agufatiye mu magambo wavuze, ari gusubiramo amagambo wavuze, ntabwo wambwira ngo uzamutsinda. Wamutsinda uteze ari kuvuga ibyo wavuze. Buriya abantu benshi bajya bategerwa ku magambo bivugiye ku rurimi. Niyo mpamvu bavuze ngo ururimi ni inkota ityaye cyane. Ibi rero bikwiye kubera isomo buri muntu wese, ko rimwe na rimwe ibintu wavuze bishobora gutuma utakarizwa icyizere. Ntukwiye kwimena inda ngo uvuge amabanga y'iwawe, ibyo wahuye nabyo, ibyo wariye, ibyo uzaba, ibyo Imana yavuze, ibyo wahuye nabyo. Oya, wabivuga uri kubwiriza ariko ntabwo wabivuga uri gutanga ibiganiro, cyangwa se no mu kubwiriza hari ibyo utagomba kuvuga. Ugomba kubwira umwuka w'Imana akakuyobora mu byo uvuga, kugira ngo ababyumva bose bumve ko ibyo uvuze birimo ubwenge ndetse bukomeye. Imana rero ikomeze kutugirira neza, Imana ikomeze kudushoboza, kandi ni ukuri dusabe ubwenge cyane kugira ngo tudateshuka tukava muri iyi nzira, kugira ngo abanyamahanga bere kuducishamo ijisho. Nimba uri umuhanuzi saba ubwenge Imana, nimba uri pasiteri saba ubwenge Imana. Ubwenge biratangaje ko umupagani yakwigisha ubwenge cyangwa akakugira inama kandi uri umukristo. Ntabwo aba ari ibintu byiza, ntabwo aba ari ibintu bifatika, ntabwo aba ari ibintu abantu bashima, ndetse n'intama ntabwo zibona neza.
uba warangije gutakarizwa icyizere, kandi buriya ikiboshywe mu isi no mu ijuru burya kiba kiboshye. Imana rero itugire neza, ndabakunda cyane, mukomeze kugubwa neza, mukomeze kuyoborwa n'umwuka, kandi umuntu wese utarakizwa Imana imuha agakiza, kandi kuyoborwa n'Imana nibyo bintu bya mbere biryoha kurenza gushaka kuyoborwa n'umuntu. Amen.